kuva ku tariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu isi yose yongeye kuvuza induru mu buryo bukomeye bw'inkambi ya Mugunga yaraswagaho igisasu mu buryo butunguranye cyane kikompora kigahitana abagera byibura kuri 36 bamaze gushingurwa na leta bagashinjwa neza ko barashwe ngo n'igisirikare cy'u Rwanda ndetse na M23 Mugunga yongeye gusha neza kuri iyi tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu 2024 n'ibikorwa kugeza ubitaramenyekana neza icyo bishatse kuvuga ariko twamaze kuvumbura neza icyo bigamije kugezunga abaturage batuye neza muri iyi nkambi bongeye gukwizwa imishwaro mu buryo bukomeye nyuma y'iminsi bigaragambya banashaka kuva muri aka gace kubera inzara ndetse ngo n'ibikorwa kugeza ubigaragazwa neza ko ari wazarinda ikomeza kubibateza byatumye bashwerekezwa mu buryo bukomeye byose katuze tubigarukaho neza si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Traore yagejeje ingabo neza ku butaka bwa demokarasi ya Kongo mu buryo bw'ibanga rikomeye kugira ngo batate by'ibikorwa bya gisirikare bamenye neza ko bazashobora izi operasiyo biravugwa neza ko hari batayo eshatu kugeza ubuziba neza ku butaka bwa Kongo zikurikirana akantu ko kandi ngo uyu mugabo yakoresheje ubwenge buhambaye cyane muri ibikorwa bya gisirikare kugeza ngo yarazi neza ngo icyo bishobora kuvamo ngo kuri aka kanya nyuma y'uko ngatumwe na mugenzi wa Perezida Félix Antoine Tshisekedi mu masezerano y'ibanga maze ngakanga kubitangariza isi yose bitewe n'ibibazo ngo nawe ubwe yisanganiwe katukugezeho neza ibyo operasiyo kugeza ubu yamaze kumenyekana maze isi yose ikongera kukomerwa mu buryo bukomeye twamaze kuyimenya si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande M23 ikoresheje Air Surface Missiles yamaze gufunga ikirere cyose cya Kanyabayonga kubwa impamvu ikomeye cyane nyuma y'ukwidegembya gukomeye cyane kw'abasirikare ngo bafahodese ndetse ngo n'abasirikare kugeza ubu MONUSCO binjije n'abasirikare bazarendo muri utu duce twababwira inkuru ko M23 yamaze gufata Kanyabayonga benshi ntibumve neza ariko ngo kugenzura ibice by'ingenzi biri strategique nibwo buryo bw'ingenzi cyane bwo gufata gace mu buryo bukomeye cyane ngari nabyo M23 kugeza ubu ngo yakoze kugeza ubu deployment n'ibindi bikorwa bya gisirikare byose by'igisirikare cya fahodese biragenzurwa kandi ku kandi n'umunota ku wundi byose turaje tubigarukaho neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye ku mutekano politiki na diplomasi ikaze mwese inshuti zacu z'akadasohoka ku muyoboro mugari w'amakuru agezweho aho muri hose ndongenda bakiriye mbahaye n'ikaze muze duhuri hano maze turebere hamwe byose bikomeje kuvugwa maze mwibuke gukanda subscribe kuri uto mutuku mukore no kunzogera tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze igisirikare cya fahodese ngo sibye gufata mu mutwe k'ibikorwa bya gisirikare bya M23 bimaze kugera ku ndunduro ndetse ngo biri kugenda bisatira neza iby'indunduro y'imirwano karundura karahabuta gikomeje kumvikana ku butaka bwa Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru ngo bizi neza ko ngo aba basirikare bafite gahunda ikomeye cyane yo gufata umujyi bityo ngo bagomba kuba bafite ibintu by'ingenzi cyane bigomba kubarinda ndetse no kubakingira kugira ngo uyu mutwe ngo utinye ndetse ukomeze ugire ubwoba bukomeye bwo kwinjira muri uyu mujyi uko byagenda kose nk'ubu ngubu kuva ku tariki ya kane z'ukwezi kwa gatanu humvikanye inkuru y'incamugongo mu isi hose nta yindi ni inkuru yemezaga neza ko ngo abasirikare ba M23 bafatanyije ngo nabo Rwanda nk'uko igihugu cya Kongo gikomeza kibivuga barashe neza mu nkambi ya Mugunga abagera kuri 37 bagahita bapfa ako kanya dore ko hari nabishwe n'ibikomere ariko birazwi neza ko imbunda harashe yari teretse ku kimashini neza ni imbunda nini cyane irasa amakompora kugeza kano kanya ngo ariko isi yose irabyirengagiza ndetse n'amahanga murabizi neza ko amaze kubyinjiramo mu buryo bukomeye maze ibintu bikongera bikadogera byanyabyo ariko nanone kuri iyi tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu iyi nkambi yongeye irashya mu buryo butunguranye cyane bikavugwa neza ko amahema arenga byibura 36 yafashwe n'inkongi y'umuriro mu buryo butasobanutse neza bikavugwa neza ko ari abasirikare ba wazarindo batumwe muri iyi misiyo ngo kandi ikomeye cyane we gukomeza kwangisha abaturage igisirikare cya M23 nyuma y'uko kibashishikarije ngo kwambuka ndetse bakava muri ibi bice vuba na bwangu kuko ngo igisirikare cya fahodese gikomeje kubagira agakingirizo gakomeye cyane ndetse ngo na antibari ikomeye yo kugira ngo M23 itabona uko igaba ibitero bikomeye cyane ku basirikare kugeza ubu arinze umujyi wa Goma mu buryo butunguranye cyane ngo abaturage ngo n'aba muri iyi minsi byibura guhera ku tariki ya 30 bari baratangiye gutaha umusubirizo abenshi banatoroka ndetse banashaka kurwanya abasirikare ba wazarindo ndetse n'aba fahodese ngo bababuzaga kujya mu mitungo yabo mu bice M23 igenzura muri teritwari ya Masisi ibi byose ngo bikaba intandaro ikomeye cyane yo gutuma abaturage bakomeza gutwikirwa ibikorwa byabo kugeza kano kanya biherereye neza muri umurwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru benshi bakunze gutazira Vie de Mort kugeza kano kanya byasobanutse neza nyuma y'uko ngo abaturage bamenye neza ko igisirikare cya leta gikomeje kuvuga ko aba baturage ngo bari gutwikirwa ngo na M23 ngo n'intasi zabo ngo mu rwego rwo kwirinda neza ko ngo aba baturage ngo bagira ngo ubuzima bwiza muri aka gace ngo bashigikinga igisirikare cya leta n'ibindi
byinshi ngibi byose ni propaganda z'uburimanganya buhambaye cyane no kubebya mu mutwe kubatajya mu byabo ngo neza neza ngo bave hano M23 ngo nubwi bakeneye ndetse ngo n'igisirikare cya leta kirabakeneye kugira ngo bakomeze bakingira uyu mujyi kuko ngo bafashwe nkaho koko ari bazajya baraswa igihe cyaricyo cyose M23 igize igikorwa cyaricyo cyose ikora cyerekeza neza mu rwa mukuru kivuye amajyaruguru sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ibi byose nabyo bikongera bikaba ikibazo gikomeye gikomeje kumvikana kuri ubu butaka kuri aka kanya ngo mu bibazo bihambaye biri kwibasira ibikorwa by'ikiremwa muntu ngo ndetse ngo bikongera gahinda ndetse no gukora mu gisibo ku baturage kugeza bakomeje guta ibyabo kubera intambara karundura kandi karahabutaka ikomeje kumvikana mu burasirazuba bwa Kongo sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande nyuma y'ubutumwa bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi benshi mwamenye neza ko Ibrahim Traore uyobora igihugu cya Burkina Faso ngo ataba yaruhereje ingabo ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ni ibikorwa twagiye tuvugira mu matamatama ariko amakuru y'ubutasi kandi ingenzi cyane kandi yeruye aturuka ku kigo cy'imirwano ku butaka bwa demokarasi ya Kongo noneho yongeye guhamiriza ibintu bikomeye ariko benshi mutari mumenyereye cyane ibikorwa bya gisirikare Traore yamaze kugiramo mu buryo bwa nyabwo ndetse ngo n'abasirikare be bamaze kugezwa muri deployment zitandukanye ndetse no mu bice bya Kanyabayonga na Rwindi muri izo batayo byose ngo hivanzemo abasirikare be ariko nanone bakongera kwibazwa hati kubera iki ibi bitavuzwe mu gihe ibikorwa bya gisirikare byose byitwa deployment zikorwa n'ibihugu bitandukanye ibyinshi bikunze kujya hanze amakuru y'ubusesenguzi yimbitse yemeza neza ko Ibrahim Traore nyuma y'uko afite ibibazo byinshi by'inyeshamba z'abatuarege zitamworoheye mu gihugu cye ndetse n'ibindi bibazo byo kubashaka kwimenyekanisha ndetse no kumenyekana mu gihugu cye bityo ngo gukora deployment no kugarura amahoro mu bihugu akoze ibiraka nabyo bitamworoheye cyane kuburyo atari ibintu yapfa gushira hanze mu buryo yiboneye cyane ngo bityo rero nyuma y'uko yumvise ko Sadeke ndetse ngo bikugeza ubungo n'abasirikare kugeza ubaturutse mu bindi bihugu bitandukanye bari kubutaka kuri demokarasi ya Kongo bari muri operasiyo zitandukanye za gisirikare ngo badatsinda ngo yabanje kuzana abasirikare bake cyane bageze byibura nko kuri 600 kugira ngo binjizwe mu mabata atandukanye babanze biga ibyo bikorwa bya gisirikare byose ariko abasaba ko inkuru ye yagirwa ibanga y'abasirikare be kugeza ubungo benshi bambaye nka hibo abandi bambara nka special forces zitwa na konda z'igisirikare cy'uko demokarasi ya Kongo FARDC maze ubundi ngo batangira kwicomekanya nabo ngo nabo bajya muri operasiyo za gisirikare ngo ubwo ngo umunsi bazamenya neza ko bazazishobora nibwo bazatata isi yose ko bari muri misiyo karundura kandi karahutaka ku butaka bwa demokarasi ya Kongo igamije kugarura amahoro ndetse no kwirukana umutwe wa M23 ngo bafatanye na koalisiyo z'igisirikare cya leta ya demokarasi ya Kongo muri kivu y'amajyaruguru ibi byose ngo bikimara kumenyekana mu gihugu cye ngo hahita imyigaragambyo ikomeye cyane ngo ariyo mpamvu ngo kugeza ubu izi ngabo zihari mu buryo bw'ibanga rikomeye ariko abakomeza gukora ubutasi ndetse no kumenya byose bemeza neza ko izi ngabo zamaze kuhagera muri diri ihambaye cyane yatwaye Perezida Félix Antoine Tshisekedi hafi miliyoni 100 z'amadolari mu buryo bwo bwishu kashi kandi ngo zigeta zigera neza neza kuri konti za gisirikare zibarizwa neza neza mu gihugu cya Burkina Faso ndetse Traorenga akaba afite ubugenzuzi bwose bw'abasirikare bari kuri ubu butaka bari muri izi operasiyo za gisirikare ngo zigamije kuzana inyungu ndetse z'ibikorwa byahise byitwa ubucancuro mu buryo bwa nyabwo ibi byose bimaze kumenyekana ngo mujye abasirikare ngo bagiye bagaragara cyane muri surveillance zafashwe neza neza na drone hakaboneka amashusho ndetse n'amavideo agaragaza aba basirikare baturutse neza neza muri Burkina Faso bari ku butaka bwa demokarasi ya Kongo muri deployment itarasobanutse ndetse ngo inamenyekane na rimwe ndetse ngo bikaba bizwi ngo n'ibihugu kugeza ubu bikomeye birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera ubutasi bwabo buhambaye cyane ku butaka bwa Kongo CIA yinga ikaba ibizi ngo ariko nayo ikaba idashobora kubitangaza mu rwego rwo kwirinda ko umubane wabo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wangirika mu buryo bukomeye cyane cyane mu bijyanye na diplomasi kuko ngo n'iki gihugu bakigikeneye cyane muri byinshi birimo n'amabuye y'agaciro kugeza ubu yakoruta akenewe cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko cyane cyane mu nganda zabo zikomeye nka Apple ikomeza gukora iyo bwabaga bwose kugira ngo ikure amabuye y'agaciro ku butaka bwa demokarasi ya Kongo ariko cyane cyane akenewe mu gukora ibikoresho bihambaye cyane bya elegitoronike mu gihugu cya Kongo sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twinjire neza Kanyabayonga mwese mwakomeje kumva neza iby'urugamba karundura kandi karahutaka M23 ikomeje kuba iri kurangwamo ariko noneho rwabaye nk'urw'ibanga rikomeye ni mu gihe igisirikare cya FARDC ndetse na MONUSCO kugeza ubu bari gufatanya n'abagwazarendo benshi bamaze kwinjira neza neza muri uyu murwa mukuru ndetse bikavugwa neza ko muri uwo mujyi rwagati kugeza ubu bose bari kumaranira M23 ikomeje kureba na ingwe neza neza n'abo basirikare kugeza ubwo MONUSCO bishinjwa ubugambanyi n'ibindi byinshi ibintu birakomeza kudogera isa ku yindi n'umunota ku wundi M23 yamaze gufunga ikirere ikoresheje iyo
bita Air Surface yamaze kuhagezwa nyuma sabyura terenga 23 ashize. Ubwo twari twamaze kumenya amakuru y'ingenzi cyane ko E23 ifite gahunda yo gufunga ikirere gikomeye cyane cyo muri ako gace ku buryo ngo Kanyabayonga nta n'igice gishobora kongera kwaca uko byagenda kose nyuma y'ibikorwa byinshi bya gisirikare byakomeje kwicwa iby'ubugambanyi buhambaye cyane byakozwe n'abasirikare kugeza uba muri iyi Air Surface irarinda neza neza amadrone ngo ya munisiko ngo akomeje gucaracara muri icyo kirere. Indege za gisirikare ngo zishobora kuhazanwa n'ibindi byinshi by'ibikoresho karundura karabutaka byari muri E23 Burundi ngo ntikomeze kuzenguruka aka gace. Ni mu gihe ibikorwa bya gisirikare byo muri aka gace ngo byumvikanyemo kandi n'urugomo ruhambaye nyuma y'uko abaturage batangiye gutaka impfu za hato na hato ngo benshi bakaba bakomeje no kuburirwa irengero ngo bari gushinjwa ko bari gukora na E23. Byose twamaze kubimenya neza muri operasiyo zikurikira turi buze kubigarukaho neza gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Etamajoro y'igisirikare cya Rwanda Demokarasi ya Kongo yatangiye gusubiranamo byeruye n'abasirikare ba SADC bari mu butumwa bwa SAMIDRC ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo. Babashinja ngo ibikorwa kugeza ngo bitigeze bigira icyo bigeraho muri fagisi yihutirwa cyane yitwa telegram mu ndimi z'amahanga yongeye kuboherezwa, yongeye kubibutsa neza ko kudafata gace ka Sake ndetse n'imisozi zikazengurutse zose ngo bagakuremo E23 ngo aribwo buryo bubi cyane ngo bwatuma goma ngo ifatwa. Banabibutsa ko gukomeza kurinda umutekano bavuga ko barinze goma ngo ariko bakayirindira mu metro bice cyane ngo bigera kuri bitatu byonyine ngo ibyo bidahagije kandi ngo ibyo bakoze byose nta operasiyo nimwe barakora kugeza ubu muri aya mezi agera kuri arindwi yose bari ku kibuga cy'imirwano ngo nta n'ikintu na kimwe baragaragariza iki gihugu ngo cyatuma bahiraho bita ko ari abasirikare kugeza ubaje kurinda amahoro kuko ngo ahubwo umutekano wakomeje kuba mubi kurushaho ngo cyane cyane mu bice bikikije Goma. Barakomeza kubibutsa ko ibikorwa byabo kugeza ubu bitarabonwa neza n'igihugu cya Rwanda Demokarasi ya Kongo ndetse ngo n'abaturage bari babitezeho umutekano ngo bityo batagize icyo bakora ngo nabo mu minsi ya vuba ngo ibyabo ngo biri kunonosorwa neza bashobora kwirukanwa kuri ubu butaka ngo bitabaye ngombwa ko birukana ngo dore ko bizwi neza ko ngo nabo batangiye gucika intege muri ibikorwa byabo bya gisirikare barimo ku butaka bwa Kongo. Bimwe mu bitekerezo nanone by'umwe mu badepite bari mu nteko y'igihugu cy'u Rwanda yongeye kugaragaza neza ko ngo ku butaka bwa Kongo ngo hari ubutaka bw'u Rwanda bwakaswe nabi n'abakoroni ngo ugomba kugaruzwa. Ibyo bitekerezo byongeye kugirwa icyo bivugaho. Ese abadepite babivuzeho iki nyuma yuko bongeye kubivugaho mu nteko ishinga amategeko? Neza neza katuze tubigarukeho neza gatanu kuri gatanu mu byagaragaje ngo ko biteza amakimbirane ahambaye cyane ku butaka bw'u Rwanda ndetse n'ubutaka bw'u Demokarasi ya Kongo ahoramo abakuru b'ibihugu bombi banatukana banaterana amagambo mu buryo bukomeye cyane. Byose katubigarukeho muri izi nkuru twamaze kugutegurira. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turongera tunyarukire kandi kuri ya drone bivugwa neza ko yarashwe n'igisirikare cy'intare za Sarambwe mu kibaya cya Nyiragongo. Turababwira neza ngo uko byagenze n'operasiyo karundura itumye noza neza ngo igihugu cyose cyongera gucika imiborogo mu buryo bwa kabiri. Igihombo gihambaye cyane mu bijyanye n'ibya gisirikare n'operasiyo kugeza ubu zikorerwa mu kirere ngo no guhombya Air Force y'igisirikare cya Congo kugeza kuri aka kanya ikomeje kumva neza ko ibikorwa bya gisirikare bikorerwa mu kirere bidashoboka habe na gato mu gihe imirwano ikomeje kumvikana ku butaka yo mu duce twari two twose turi ku butaka bwa Demokarasi ya Congo tuzi twese. Byose twamaze kubigutegura neza katuze tubigarukwa neza gatanu kuri gatanu. Ariko se nanone byifashe bite muri twa duce kugeza ubu turimo intambara karundura mwese muzi kugeza ubu nta handi? Ni Kanyabayonga yamaze kuba noneho isibaniro rya nyaryo nyuma y'uko ngo n'umuryango w'abibumbye utangaje neza ko utari kuwageza imfashanyo ku mpunzi kugeza ubu zamaze kuva mu byabo ziri guhunga ibikorwa bya gisirikare n'operasiyo zikomeje kuhumvikana. Byose bikubiyemo amakuru atandukanye ku mutekano politiki na diplomasi twamaze kugutegurira neza neza. Nshuti zacu z'akadasohoka mwongere muhoze duhurire hano mukomeze mubane natwe. Mwibuka gukanda subscribe kuri uwo mutuku mukuru no kuzugira tujye tubana gatanu kuri gatanu muri izi nkuru zikomeye tubahaye ikaze. N'ubutumwa bwihutirwa cyane Etamajoro y'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyongeye kohereza abasirikare ba SADC bari mu butumwa bwa SAMIDRC ku butaka bwa Kongo babihanangiriza mu buryo bukomeye cyane ko kuba E23 ikidegembya ikanagaragaza insinzi ndetse n'ibikorwa bya gisirikare byayo bigezweho neza neza mu gace ka Sake ari nko kugaragaza neza ko bafite goma mu buryo buri strategike ngo kandi bw'imitekerereze kugenzura neza neza imisozi ngo kugeza ubu zatuma goma ifatwa iburyo bwari bwo bwose. Ni ikigereranyo ngo cyiza cyerekana ko E23 atatunga iri mu nzira nziza yo kuba yigarurira aka gace ngo nubwo ngo itarakigarurira bityo ngo Etamajoro kuba ngo yaratanze ngo operasiyo yitwa Springbok ngo ikabuza abasirikare ngo ba FARDC kongera kuyirwana bakayiharira abasirikare ba SADC ngo aribo bajya bakuyikora bagizwe n'ibihugu bitatu kugeza ubu aribyo South Africa, igihugu cya Tanzania ndetse na Malawi. Ibi byose bigaragaza neza ngo imbaraga n'ubufatanye bari bafite ngo ariko byose bitari byagaragarizwa mu bikorwa kugeza ubu ngo igihugu cya Congo muri amezi agera kuri arindwi bamaze ngo muri iki gihugu
nta kintu na kimwe ngo barereka ngo abaturage ba Kongo ngo ndetse ngo n'igisirikare ubwacyo ngo ndetse n'ababahaye imisiyo ko bashoboye ngo nta na operation imwe baratsindamo intare za sarangwe ngo zirwana nka harabiye guhuza ibyanya byo ngibiriyo ngo byo guhora baratanga inkuru bagatanga namabwiriza muri raporo za Kongo izi ntare za sarangwe ngo zikaze cyane ngo zizi kurwana n'ibindi byinshi ngo bafite intwaro zihambaye ngibyo ntibikeneye kumvikana ngo kuko impamvu babazanye ngo bari babizi neza ko ngo nabo bazi kurwana ngano mpamvu bagiye gutabaza ubufasha bw'ibyo bihugu kugeza ubu byita ko ari binyembaraga ngo mu bijyanye n'ibya gisirikare n'imyitozo ihambaye mu bijyanye n'urugamba ngariko kugeza kano kanya ntiberekane neza imbaraga n'ubushobozi bafite mu kugerageza gusubiza inyuma E23 ni mu mirwano karundu rimaze iminsi bahuza guhera ku tariki ya mbere na tariki 30 z'ukwezi kwa gatanu imirwano yarabaye E23 irabanikira ndetse ibereka igihandure raporo ndende cyane ibikorwa bya gisirikare byakoreye muri izo operasiyo yabagezeho tunayibasobanuriraho ariko ngo yabangogwa mu buri manganyi bukomeye cyane ko E23 yapfushije abasirikare bagira kuri 66 ndetse kanapfusha ngo n'umukoloneli ngo turuka mu gisirikare cy'u Rwanda n'ibindi byinshi byagaragaye muri raporo ikomeye cyane yatanzwe na SADC ihabwe tamajoro ngo ndetse ngo igakorerwa screaming neza neza igejejwe muri Afrika y'Epfo ariko ibi byose bikomeza ngo kurigaragazwa nk'uri manganyi bukomeye cyane ngo kuko ngo igisirikare cya FARDC mu butasi bwayo ngo n'amakuru ngo yamaze gukurura yamenye neza ko nta basirikare barenga 12 bishwe neza mu mirwano karundura karahabutaka yabaye kugeza ku tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatandatu bikavugwa neza ko E23 ifite inkomere zigereze kuresha tugusaza komereke muri utwo duce mu gihe bizwi neza ko abasirikare ngo ba FARDC ndetse n'abasirikare kugeza ngo ba gisirikare cya SADC kiri mu butumwa bwa SAMIDRC ariko cyane cyane ngo cyo muri Afrika y'Epfo bamaze kugwa muri imirwano barenga 25 ndetse bagera kuri 18 bikavugwa neza ko bakomerekejwe bikabije hari n'abacitse amaguru kubera bombe zidasanzwe zarashwe neza neza mu bimodoka kugeza ubu byari bitwaye abo basirikare abenshi muri bo ngo kugeza ubu bagatwikirwamo ariko nanone bigatangazwa neza ko hari n'abandi bafashwe miri bagera kuri 7 kugeza bafitwe n'igisirikare cy'intare za sarambwe biyongera ku bandi ngo bari bafashwe kugeza ubu mare wa nyawo ngo nturatangazwa ariko intare za sarambwe zirabafite byanya byo ngo kuko ngo ntizafata ibifaru byari birimo ubusa nk'uko byakomeje gutangazwa ariko nanone amakuru ngo y'ingenzi cyane agenzwe mu buryo bwihutiweho cyane ngo y'ukuri kwa nyako ngo biragoye kuyamenya kuko impande zombi hari byo zitagomba kuvuga bitewe n'ibi bikorwa bya gisirikare ngo tageti ngo n'intambwe bigomba kugeraho kugira ngo ku ruhande rwombi rworoherwe n'intambara kugeza ubikomeje kumvikana muri ako gace kugeza ubu eta majoro rya bya imihari n'igisirikare cya SADC ngo kugeza ubwo gikomeje kudindiza iyo operation yiswe Springbok ngo kuvana abasirikare ba E23 ngo mu gace gakikije goma kugeza ubu kuko ngo gisekedi ngo yicara yikanga neza ko E23 isahi yari yose ngizabyukikaga bibitero simusiga kuri uyu mujyi wa Goma kugeza ubukomeje ngo gutingishwa bikomeye ngo ndetse ngo natewe ubwoba bukomeye n'ababarwanyi kugeza ubu ngo bamaze kurya karungu muri ibikorwa byose bya gisirikare bikomeza kumvikana ku butaka bwa Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande eye mwamenye operasiyo karundu rikomeye cyane ikomeye koko twongeye kugarukaho neza ngariko ntitubibasesengure mu makuru yacu noneho twamaze kubagezaho muri iki gitondo cyo ku tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatandatu 2024 ni inkuru yemezaga neza ko E23 yaba yarashe drone koko ya CH6 bivugwa neza ko yakoraga icyo bita surveillance mu kibaya cya Nyiragongo bikavugwa neza ko yarashwe mu buryo butunguranye cyane hakoreshejwe misiri zitwa panza no muri ya modoka twababwiye kugeza ubu E23 yibitseho ihora igenzura akantu ku kandi n'umurota ku wundi ibiriho icyo bita radari ihora igenzura akantu ku kandi hejuru mu kirere kugira ngo FARDC itazayitunguza ibitero karundura ku basirikare kare kugeza ngo baba bakora ibikorwa bya gisirikare n'operasiyo zitandukanye zo kubirizamo icyo bita deployment z'igisirikare ngo cya FARDC nezereza muri iki kibaya cya Nyiragongo nacyo gihora kiba mu rwikekwe rukomeye abasirikare kugeza ubu murundo bivugwa neza ko ngo bagizwe n'abasirikare bawazerendo inkozi z'ibiza FDL ndetse n'abarundi buzuye muri iki kibaya cya Nyiragongo bahora barebana neza neza yingwe ku buryo ngo ucirwa hundi ahita mumena umutwe nta by'imikino birimo ahantu duhora tubabwira ibihora bihabera surveillance ngo rero zidasanzwe ngo zigisekare ngo cya FARDC ngo niyo zatangiriye mu geregezwa rya mbere ryo kugurutsa izi ndege kugeza ubu zitari zatangira kurwanishwa mu buryo bweruye bivugwa neza ko ngo zatangiriye muri aka gace ariko E23 ngo imaze iminsi ikora ibishoboka byose kugira ngo ihige bukware izi ndege kugeza ubu nazo ziteye ubwoba mu buryo bukomeye kubera imirwanishirize yazo ishobora kurimbura abantu bahanga
ihanganye mu buryo butunguranye cyane ye bikaba yamara batayo byanya byo mu masegonda make cyane M23 bivugwa neza ko ngo icyurwaho neza neza ku tariki ya kane z'ukwezi kwa gatandatu neza neza ngo mu rukere rwo kuri iyo tariki tubabwiye haruguru maze ubundi ikayoherereza misile ikamanuka butosho yongera kwisekura hasi ibitaratangazwa ngo nuko ngo amafoto ndetse na video zitigeze zifatwa ngo kuko ngo enewe ushobora kuyaguyemo ngo ari y'umwanzi byanya byo nga kontorora dore ko muri cyo kibaya nacyo ari kinini mu buryo bukomeye ku ruhande rumwe ngo M23 ikaba ifitemo narwo uruhande igenzura na FARDC ikaba ifite mu rundi ruhande igenzura na makuru kugeza bataragenzurwa ngo ndetse atangirwe n'ibimenyetso ariko ngo yamaze kwemezwa mu buryo bweruye natwe dukomeje kugiraho neza neza inkuru zeruye kuko ngo FARDC ngo abasirikare bayo batangiye kubyemeza mu buryo bukomeye sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande mu Rwanda harumvikana abadepite bongiye kuzamura ikibazo ngo kugeza ubu cyo butaka bwa Rwanda Republika Demokarasi ya Kongo kubera ikibazo cy'abakoroni ngo bwari bushaka kugarurwa kugeza ubu ku butaka bw'u Rwanda ndetse ngo bongera kubaza neza neza Vincent Biruta ministre w'ububanyi n'amahanga akaba ashinzwe n'ubutwererana ati ese koko ubwo butaka bwagarurwa bukangira bukagaruka ku butaka bw'u Rwanda ikisubizo cy'anyacyo ati ntibishoboka kuko ibyo ngibyo twifuza k'abanyekongo ngo babibanamo neza ngo ntibakomeze kubiryaniramo dore ko ngo ari byo byakomeje no guketeza amakimbira n'ahambaye cyane ku butaka bw'u Rwanda ndetse n'u Rwanda rwa demokarasi ya Kongo muri byose bikomeza kugarukaho kugeza mu bitangazamakuru bikomeye ese byo bizarangira gute byose dukomeje kubikurikirana neza gatanu kuri gatanu muri bikorwa byinshi bidasanzwe bya gisirikare bikomeje kumvikana ku butaka bw'u Rwanda demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Abarundi bari ku butaka rwa demokarasi ya Kongo ahabera operasiyo zitandukanye z'igisirikare cy'intare za Sarambwe bamaze guhamuka mu buryo bukomeye kubera operasiyo zidasanzwe zongiye kubakorerwaho M23 Minova yongiye ku kazi ibitero karundura karaha butaka nyuma yuko ngo ibonye neza ko strategique y'ibitero byahariye ngo bishobora kuyifasha neza mu gukora operasiyo zayo za gisirikare nta nkomyi